Mwana wanjye, umeze ate? Umeze ute, Pamela? Bari kumva ameze nabi. Wikwiyorosa no mu maso hose. Nzane agatebe umbwire ukuntu umerewe. Pamela, urababara he? Eh? Eh, pole sana. Ihangane. Kamubyutse mwana wanjye, umbwire ukuntu umerewe. Yo. Ihangane uve kuri iri zuba. Yo, ararembye. Narabivuze niryamiye ntambara ngati. Yo, yihangane uhaguruke, iri zuba ntabwo nakwemerera kuriryama. Ntambara ngati. Oya, ntabwo nakwemerera kuryama kuri iri zuba pe, nubwo ukuze ariko ndagushobora ye. Oh. Pole sana. Ihangane, careka. Oh, umwana wanjye ararembye, ariko si ubu koko. Aho Imana, aho nahereye mbwira uyu mugabo ngo azajye atangira mituweli ku gihe. Uyu mwana hari imbeho. Harya ngo ni he hari kukurya? Hano hari imbeho ndetse nicare ku gasambi. Yo, umuriro wamurenze. Ariko noneho Sezuga ntabwo turi bukiranuke. Ntabwo turi bukiranuke. Oya, ntabwo nshaka kujya ku zuba. Reka nimbe nicaye ku Oya, gasambi. wikwicara ku gasambi kuko warushaho kuremba. Wenda tugeze haruguru kugira ngo izuba ritakwica ugasanga Hari imbeho. urenze kujya muri ambilansi, kuko nta na mituweli yishurira ku gihe. Urenze ahambiriza hano mu gace. Nimbe nifubitse. Oya, ndabiguhereza, uba witonze gakeya. Mana yanjye, ndi kumva nanjye mpise ndwara. Mana, ubu uri umubyeyi ukagwaza umwana, wumva ari wowe urembye kurusha. Yego mwana wanjye, ndaje twiga ku kuntu urajya kwivuza. Hehe ko Senzoga agiye kugura, ko agiye kugura kinini muri magendo, ahubwo akakwicirana. Nanjye ntabwo nemera ko Senzoga arajya kugura ibinini muri rugendo, nimba ari rugendo, nimba ari magendo. Ubu ngubu tugiye guhangana na so paka akuvuje. Urumva mwana? Umutima uri gutera cyane. Ako se ibi bintu ni ibiki? Ndatashye kabisa iwanjye. Muraho nyiranu? Nyiranu, Karame. hasi uko utinda kwitaba. Nakwitabye mutware wawe. Yarebe ibyo bintu byo nanga. Ungengera ku marembo ujye uhita unyikiriza vuba, uretse ko utaje kunyakira. Ngomba kuza ukanjyana no mu rugo. Niko abagore bakwiriye no kumenya. Cyangwa reka nze nze kunyakira. Uraho nyiranu? Uraho mutware wawe. Uraho Pame? Aho naje papa. Ngo wabuze iki? Iwanjye kwa Senzo. Niko nyiranu. Ngo bimeze gute? Uraho. Ndaho ndakomeye. Yewe umbona ubona ndinde ndinde. Wowe wabaye iki kose mutware wanjye, ko nkukunda ariko ko Hanyuma se Pamela araho? Ni iki wahuye? Araho si cyangwa bwira niba araho. Nicyo nkumbaza gusa cyonyine. Mugabo wanjye we ararwaye. Umva nkubwire. Reba nawe ukuntu Ararwaye? amerewe. Umuriro ni Kanombe, wose. Kanombe. Ariko Umwana buriya wacu. Kanombe. Kanombe twara igihe kabanza iki? Utomewe. None se Pamela wafashwe ute? Umutwe ubu se wajya kuzana ikinini cy'ijana ntabwo wakira. Ubu ndwara ndabizi, umusore urahita uhaguruka nde. Intebe irihe ngo nicare se? None ubwo iri he aho ukanicara? Ubundi ubu igihe mba nahagarariye utagira nimaze kugera iwanjye. Mwana yanjye we, ubu wa mugabo we rwose. Iki? Reba ubushize Umugabo wanywereye. se iki mugabo? Ubushize wanywereye ihene yose urayimara. Ukajya untesha Ubizi ko umutwe ubushize mu wanywereye ihene yose ukayimara. Ihene. None reba abana baturwara. Ibyo byarangiye kera. None se Pame urwaye? Umva reka nkubwire. Rya jana ntabyo uzaho narishyize. Oya, umugabo we, ntabwo 100 rivuza abana, ahubwo narakubwiye. Ntabwo harimo ikinini cya Udatangira 50. Mituweli yawe ku gihe. Harimo ibinini bibiri. Uri gusabwa ibihumbi. Kimwe cya Bactrim. Uri gusabwa 15,000 ngo dutangire abana bose bajye bakora, babone uko bivuze. Ntututanga mituweli. Reba imitungo y'urugo yose urayimaze uri kwinywera. Ubu uri kubona uyu mwana, aba bana bacu, hera kuri uyu wa. Urashaka kunyobora se cyangwa? Oya, ntabwo ari Ibyo ni- ukuyobora, ni ukugira ngo nkwereke yuko uru rugo rwacu rugenda rusubira inyuma kubera inzoga zawe unywa zikarinda igiti. Kugira ngo ugira ngo bigenze neza. Ariko bivuga ngo nyirandushe. Urabona njyewe najya kunywa amazi kubera iki? Nyirandushe, nanjye nagogwa imiruho iragwira pe. Njyewe iyo menya ko ari uko bizagenda, ntabwo mba naraniriwe nkushaka pe. Ubundi se yurorera wabonaga Senzoga nabura umugore? Njyewe ubu urabona igihugu cyose naburamo umugore cyangwa wagira ngo Umutware w'urugo ni uko ingo zose n'ubu ingo zose zanashe, ubu ni uko ziyobowe ko. Ibyo ntukajye. Ni ukuvuga gutyo gusa ngo ngwire, ubu se wankunda? Ngo iki? Ngiye kuryama, washashe? Nashashe pe, nashashe. Genda uryame, fata amazi hariya ngariya hariya. Ni nkarabya. Oya, ntacyo, genda hariya ukarabe, nayateguye amazi. Kangende. Genda hashashe neza. Kangende rwose. Nyirandu, kamubwire ukurikirane neza Pamela ibyo. Ndabizi ko Byo nihereye. Ndabizi ko narushe rwose, genda uryame. Ariko dore naho ndi ngararenga tayari igisheke ndakiriye, uretse ko n'ubundi papa nyicishije inzara, ahubwo kanyaruke mbanze nshyemo kimwe, n'ubundi naheza hiye. Niwamara ibisheke, niwamara. Kandi babisha naho nibyo bigice ziriya nturi gusa kanyendushye nasanze uyu munsi barambona kanze njeyo bamaye ishoti n'ukuri kuma ushoti wanjye barabara bati uhindutse ubutani sabarase urambona abana be bamariye ibisheke mwiriwe. Oya, muze hano mumbwire kumwana kuna kakiri usheke bera kakagera arabimaze neza. Oya, mumbwire impamvu mwumwe kuno abana banyu bamariye ibisheke. Ariko se uyu mugabo we ni uwahehe? Ibisheke uri kubyirira, uri kurumira. Ndabyingiye se. Imwe warangiza Ndabyingiye. akabana ngo Ngenda ngenda sinabyinshi singiba byo barabimaze, singiba abana bawe barabimaze. Abana bamwe bande bitwa abana? Abana urabona umuhungu ntabwo nagafata hariya mu bisheke byanjye, ibisheke byanjye barabimaze abana bawe, nta n'isoni kweli. Abana banjye bamaze ibisheke? Amaze ibisheke nyine. Weho kubitira ubimariye mu kanwa, uri kuruma ingingo. Njye iki bisheke rwanda ndabimaze. Umwana Bimaze mu kanwa. Umwana wanjye se witwa nde? Njye sinabyingi. Wa mugabo, uri igisambo, uri kwiyibisha. Ibijyanye n'isoni sibi. Urariye. Imirirwa yatinze. Ndetse umugabo yatekwa kumwakabya ibintu byose Senzoga na Nyirandushyi, mwebwe ibi. Senzoga w'abana bawe bamara Ibisheke ibisheke. banjye babirige. Nakomeza kuri Ntabwo ari wowe ubiciye, ntabwo ibyo uciye. Kuko nagara musanze ku gisheke. Ibyo uciye kuri iki gisheke tubishyize. Ubona ko bitiraye wowe ugomba kwiga. Mugaragaza igisambo cyawe. Wagiye urekera. Yiruka yisakasiga, ariko namwifatiye. Ari hehe? Ari hehe? Senzoga na Nyirandushyi, ngaho ubu ni njye wabyaye ibisambo buri munsi, buri munsi. Ngeze so wayaguha. Ibi bintu uri kumiragura ni Ntabwo ari nk'uyu, ntabwo ari nk'uyu nyine, ntabwo ari nk'uyu. Niko washaka. Uriye kwa kagabo gufata iki ngaho? Ni wowe koko, ni wowe uko babivuze. Reba bato, ngo nkubwire papa, nawe ntukaducengereze. Uri kumufata wifatira gutyo, ntabwo wirirwa mu nzoga, hari n'icyayi cyaduheruka aha ngaha. Yirirwa yatinze. Amafaranga yawe guteka aha ngaha. Amafaranga yawe nakwiyamye nawe wenda kukoresha nawe. Umva, Reba mushiki wanjye ararembye amafaranga utangora utabyikorera. Mushiki wanjye ararembye na mituweli, nawe ubwawe nta kintu umaze cyo kubikira, naguhitana. Ngo ntabwo muri mwicaye. Oya, nimusige Byahita bimeze gute? Nyine muze mutubwire mutuje. Ninjiye mu isambu yanjye. Mujyanye se? Mbajya mu isambu yanjye. Mbese ngezeyo. Saba umwana arimo araca ibisheke byanjye. Uyu se? Uyu nguyu ndarakubitira. Uyu ukubitira. Raba akanya nyisobanure. Oya, oya, reka mbabwire ku Nta rugero. jambo ufite ngo. Uyu ntaho ndubona. Oya. Arambeshya. Nta jambo Arabeshya. ufite. Arabeshya. A few moments later. Musigeho Njye nyine. nanjye Umva nyine, Senzoga, saba imbabazi, urumva? Kandi uhereye ubu ngubu wige guhahira umuryango wawe, urumva? Kandi ikindi, utangire abana mituweli, bajyane n'umwana kwa muganga. Mwereka agacupa ngiye Senzoga. Hoya, uzakaba ariko ugerageze wishyure abana mituweli, ugire umwana ajye kwa muganga, ngagire usabe imbabazi, ubundi ibintu birangire rwose. Yewe, reka ngusabe imbabazi. Maze gusa se. Oya, baciye. Oya, zimuhe n'imbabazi. Reka, reka, reka. Oya, ntabwo imbabazi. Oya, barabimaze, barabimaze. Urashaka kangahe? Bo, ngaho genda, genda ujye kureba, Shaka kangahe? genda ujye kureba, genda ujye Ukuri kunganga. Genda. Ndabona yamaye. Kuvuga ko natwaye iki? Ndaguha angahe? Ndaguha angahe? Bo, ubwo rero turumva ibyanyu bitunaniye. Yewe uri gutanga, yewe uri gutanga. Mwigendere, mwigendere. Nari nkugira inama nziza. Amabwiriza. Babarira njyewe n'uyu mugabo nawe yarananiye. Njyewe mbabarira, ndabisabye rwose pe, biza mbere na nyuma ntabwo bizongera. Nyiranduki, nyiranduki, mva nkubwire. Oya. Umwana yatajya kumusanga mu bisheke byanjye. Si nguyu. Kubitiro. Uyu. Warananiye, Uyu. warananiye. Ariko se We kubitiro. Nza kumusangamo. Nyiranduki, nyiranduki, ubyumve ubyeteho. Rwose pe, nawe abe yumva na se. Wabyumvise? Abe ntacyo ukundunga intoki. Njye umugabo w'ibisheke. Iteka ryose nkagira. Enda, enda. Niba abana Bari kunuka mwakabyara mwe cyangwa se ntukambwira ubu ujya kwiba ibisheke ubu wabuze ibyo urya hejuru yo kujya kwiba ibisheke. Wakarya umuswa we, wiruka guhaha. Tubu naba turi inkoni nkona. Ahubwo mujye bikunyinisha utanze. Njyewe ntabwo. Nubwo mbyaye ntabwo muri jye unyinisha. Akujya ngo nkubite.